Icyo kirango gishyira imbere. Tuhabasanga neza neza. Ni ukumureba nyine. Utari kwitonda witonda bagufata. Kugira ngo basabane umuziki babashyiramo, bashyiramo uwo bashaka. Icyatsi kibisi. Uko bakurikirana nako no mu bikorwa bagenda bakurikirana, urababona abana bitoze neza rwose. Rwose ababyeyi. Hano bari rwose batuye muri natwe, ntabwo tubwira bwabo hagati aho bategereje amasegonda 58 asigaye. Abasuhuza mwese, barakwishimiye mwarakoze. Abasezera, abasezera. Mubahe amashyi, mubahe amashyi. Hano baritoje rwose. Ambasadazi niyo twakiriye. Hano bakurikiye rwose. Natwe twakire bagenzi bacu Spider. haba. Abo bateguye neza cyane, Imana ibahe umugisha. Mu gihe abana ba hano kuri Rutorero bagiye kutwerekana uko biga, turamenyesha umuntu waba witije telefone yari iri hano ku byuma bacuranga, telefone imwe ntoya y'umweru, ko yayigarura hano ku byuma byose arimo kubishaka. Aha, Basanga rero barakoze cyane. Basanga barakoze cyane. Ambasadazi rero iwanyu, dukeneye kubabona hafi. Aremba rwose. Iminota 1 n'amasegonda 25 n'igice. Kugira natwe tumaze igikombe cy'aba bana kugira ngo kirangire, urabona ko hari ikintu barimo bakora nkayoberwa utabizi mu Rwanda rwose. Aha. Barakoze cyane. Aba bana mu bamera amashyi rwose, ndabona ko batagize. Baritoje. Murabona ko iniforume yabo itandukanye n'iy'abandi. Ako nako kabaho rwose. Hagati aho umuntu witwa Munyemana Irene Bakafi. Muri ibi byiza by'abana, Iminota 2 n'amasegonda 15. Bari twabahaye amasegonda 15 yamaze kuhaza. Aha. Abahamagara n'abafatanyije. Ati aha. Murebere gusa. Ehe. Usigaye. Aha, abakiriya Abasore bakoze neza. Abasore bakoze. Uyu musaruro w'icyaha ni igihombo gikomeye cyane. Aha, Ibintu bashaka kubanyura mu gihugu. Abagabo bakimaze umunota 1 gusa. Igikombe kiba kirimo ibintu byinshi cyane. Uburyo kubifata cyangwa kuba bwose. Ufite imbaraga kandi ufite ubushake. Aha, hasigaye amasegonda 70 guseza mu kibuga. 50 asigaye. Turebe turi ku kibazo kimwe kimwe rwose. Hano, aha. Abakobwa ko iminota yanyu yarangiye kandi abashimye abikoreye ibintu byiza cyane, Imana yamugisha. Reka babongere amashyi, bongere amashyi rwose. Reka tubasabe muve mu kibuga rero kugira ngo bakire Kayidi aturutse hariya mu ntara ya Kamonyi. Arimo kubwira kenshi abantu bari kugenda hariya mu nzira ko bagomba kwinjirayo. Umugeni rero Urabona ko ibintu bimeze neza cyane, ibintu bimeze neza cyane. Hagati aho uruhare rw'umukobwa umugeni nawe rero rwose ntabwo ataracika rwose. Bacu bageze ku marembo, abari buze kubafasha gufungura amarembo baze kuba hafi kugira ngo igikorwa nacyo kigende neza. Ushobora kuba Abari buze kubafasha gufungura amarembo baze kuba hafi, ejenege bose maze ufungure amarembo, maze ufite izina metero akeneye umugeni we nawe yaza kwegera hano hafi. Ufite izina rya Eugene kuganira umugeni we yegere hafi. Eugene Yazimane umugeni we manutse ava mu birwa akagera Ntaruka, azamuka mu Nyanga, agera mu Gahunga, akamanuka Sanya ariko akagera Kamuhoza, akazamuka akageze mu Gashangiro k'Ibihunge hafi y'Umurera wa Nyange. Aha umusore wabyitoze rwose ati ndabikora neza, ati ndabikora neza, ati ndabikora rwose, reka akomeze abibafashemo. Tujye gusaba umugeni maze asabire ikinyobwa kugira ngo ndetse umwana yoroha gahunda zose ziri imbere aha ngaha. Bambaye ingofero bazikuremo kugira ngo dusenge. Kugira ngo nabo bakomeze gukurikirana ubukwe. Hagati aho bashinzwe Reka noneho ubwo bageze mu gikoni, reka baze kutwereka ubufatanye bwabo buzabaranga, uko bazajya babikora umuryango wabo. Igikoni cy'ikoranabuhanga mu masegonda make cyane bagiye guteka kandi biba bihiye, bibera amaso gusa. Byose bakaba babizi. Muze kwitoza rero turebe. Baracyambaye bose. Aha. Aha, amashyi menshi, amashyi menshi. Aha, ndabona ibintu rwose bitangiye gusobanuka. Aha, ibintu birimo gusobanuka rwose, ibintu bimeze neza aho ufatanye mu byabaranga rwose, ibintu bimeze neza. Mu kanya gato cyane bigiye kuba bigiye. Ibintu ndabona bimeze neza cyane, ibintu bimeze neza cyane. Reka batwereke noneho uko bazabana buri munsi bajya kugaburira abashyitsi bazagana icumbi cyabo. Jeanne d'Arc Mukarinzi arakenewe hano imbere. Jeanne d'Arc Mukarinzi hano imbere arakenewe. Urabona rwose ibintu byose barimo kubikorana ubwitonzi. Ati impande zose ziragenda zifata kugira ngo abazaza mu muryango wacu bose bajye babona icyabafasha. Reka Dusabe umubyeyi mwiza Mugiye kuba mugiye mu aje byicaro. imbere kuko hari umuntu umushaka. Noneho namwe murakomeza mu byiciro byanyu kugira ngo twimbike tujya mbere buri wese aje mu byicaro byabo. Wabona ari gutinda kandi wabona. Ati natwe aha yemera amaso gusa abasore b'intare mukaratu dufite ibyiza twateguriye Rogene n'abagabo. Aha. Ubucece. Ibyo murabona bigejeje kandi amashyi n'amateka ari hano. Ntabwo nzi ko baramaze kongera guhura, ni amaso gusa, ni amaso gusa. Ibyaba byose muri kuri gahunda. Ibyo ni ishema ry'abasore. Uyu musore ni umujyane ku murongo. Gikomeye cyane. Aha. Biremewe gusuka umuntu barimo gusaka. Amashyi menshi, amashyi menshi, amashyi menshi. Aha. Iryo ni ishema ry'abasore rwose. Agasaro rero inota mwagenewe. Murakoze cyane. Murakoze ku buhanga mugabanye gato.